byariwe n'inzige, kandi ibyashigajwe n'inzige byariwe na kagungu, n'ibyasigajwe na kagungu byariwe n'ubuzikira. Amen. Reka tujye kuri paji ikurikira, Yoweri igice cya 2, umurongo wa 25. Yoweri igice cya 2, umurongo wa 25. Kadusome mu izina rya Yesu. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyariwe n'uburima n'ubuzikira na kagungu, za ngabo zanjye zikomeye nabateje. Kandi muzarya muhage muhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yanyu, kuko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Amen. Kadusenge. Mwami data wa twese uri mu ijuru, waravuze ngo uzabana natwe data. Mwami turakuraritse kugira ngo uzubane natwe. Uwiteka Nyiringabo, duciye bugufi imbere yawe data. Mwami, nk'uko tubonye uburyo utudusimba mwami twagiye tuza turya icyo giti mwami, kugeza igihe mwami kirangira, ariko data hongeye kubona ikisezerano mwami ivuga ngo uzongera ushumbushe mwami, uzongera utugarurire mwami. Ibyo byose mwami twongere tubone data kugendererwa kwawe, twongere tubone umugisha wawe mwami, aho dusomye ijambo ryawe rivuga ngo ubwoko bwanjye ntago buzongera gukorwa n'isoni ukundi. Uwiteka Nyiringabo, turi abana bawe, niwe waduhamagaye mwami, nta mwana w'umuntu watumeneye amaraso, niwe watumeneye amaraso data, kugira ngo mwami tutazigera dukorwa n'isoni ukundi. Uwiteka Nyiringabo, turakwingiza kugira ngo uzubane natwe data, nkuko tugiye kumva ikibwiriza mwami kivuga ngo uzatugarurira, uzadushumbusha mwami. Reka ugarure buri muntu wese icyo yabuze muri kino gitondo mwami. Niba hari umurwayi data, reka umugarure mwami ubuzima bwiza. Niba hari umuntu uri gusengera icyifuzo runaka mwami, twese dufite ibyifuzo bitandukanye, reka uyu munsi, reka kuri iki cyumweru kibe icyumweru mwami cyo kugarurirwa data. Ibyo Satani yatunyaze byose mwami turabibohoje mu izina rya Yesu. Reka mwami utugarure mwami ibyo tukwifuzaho byose data. Waravuze ngo uzabana natwe, waravuze ngo uzadukorera ibikomeye mwami, ni isezerano wasezeranije mwami. Ibyo wavuze ntago bibasha guhera data. Gwino utugarure mwami ibyo wasezeraniye. Urakoze data kuba wumvise nibyo dusabye twize kandi ushima mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bani baho umugisha. Ikibwiriza uyu munsi turi buze kuvugaho kubw'icyubahiro cy'Imana. Ikibwiriza umuhanuzi yise Je restaurere cyangwa nzabagarurira. Ese turi kumvikana? Nzabagarurira cyangwa nzabashumbusha. Ikibwiriza umuhanuzi yabwirije ku cyumweru tariki ya 9 umwaka turi kubona hariya. Nkuko tuvuye gusoma tubonye yuko hano umuhanuzi Yoweri ari kuvuga ibijyanye n'udusimba uko ari 4, akavuga uburyo uburima bwaje burarya busigaje nkuko twasomye. Haza inzige nazo zirarya zisigaje, haza kagungu nazo zirarya, ibisigaye haza icyo bita ubuzikira nabwo buraza burarya. Nuvuga ngo ni igiti, ariko umuhanuzi iyo nituza gusoma umuhanuzi aravuga ngo ni Imana igereranya icyo giti nk'umurage wayo cyangwa itorero ryayo. Umuhanuzi aravuga ngo utwo dusimba 4 ngo ntago ari udusimba 4 nkuko biri bivuga, ahubwo nagasimba kamwe kagiye gakora muri faze zitandukanye. Nuvuga ngo karaza kagakora, ariko ni kamwe kagahindura ishusho, ariko kaje gusenya itorero. Umuhanuzi aravuga mureke dusome. Umuhanuzi aravuga ngo
Dieu a comparé son héritage à un arbre ou à une vigne. Ngo Imana yagiye igereranya umurage wayo nk'igiti cyangwa umuzabibu. Aravuga ngo et nous voyons Dieu le représente comme un arbre. Imana igereranya umurage wayo nk'igiti. Dans les Écritures, Israël a été généralement considéré comme un olivier. Ngo murebye mu byanditswe ni muri Daniyeli, murebye mu byanditswe muzasanga yuko Abisirayeli bagereranywa n'icyo giti cy'umwelayo. Aravuga ngo et l'arbre de Dieu. Mwumvisheho ko iki giti ari Abisirayeli. Mu yandi magambo iki giti ni itorero. Ese turi kumwe bashiki bene data? Ese turi kumwe? Iki giti ni itorero. Noneho tubonye udusimba tune tuje kurya iryo torero. Nukuvuga ngo ntabwo ari udusimba, ahubwo ni imyuka y'amadayimoni, ni imbaraga mbi zije gutera itorero. Umuhanuzi aravuga ngo je crois, ndatekereza ko ari muri Ezekiya, il représente les deux arbres, l'arbre sauvage aravuga uburyo muri Ezekiya bigaragaza nkaho ari ibiti bibiri, igiti kimwe cyo mu ishyamba n'igiti kimwe twavuga sinzi comme par le conduit, l'huile venait de deux arbres. Nkuko nyine amavuta aturuka ku biti bibiri. Reka umuhanuzi aravuga ngo mais ce dont je voudrais, mwumve bashiki banjye bene data, mais ce dont je voudrais parler c'est ceci. Ngo ariko ibyo nshaka kuvuga ni ibi, les quatre grands destructeurs. Ngo ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, sinzi uburyo nabivuga, ni ibi bintu bikomeye bine bisenya. Nuvuga ngo ibintu bine bisenya. Iya quatre, umuhanuzi aravuga ngo mais il y a quatre grandes choses ici que je voudrais mentionner. Hari ibintu bine nshaka kuvuga. C'est Joël le prophète qui était l'aigle de Dieu. Ngo Yoweri yari ikizu cy'Imana. We mu gihe cye, kuko Imana nkuko duhora tubyumva, Imana igereranya abahanuzi bayo nk'ibizu. Umuhanuzi w'Imana ashobora kuba ari hano akareba ibizaza, Imana ikamwereka cyangwa ibyarangiye. Nuvuga ngo umuhanuzi w'Imana imwereka ibizaza, ikamwereka ibiriho, nuvuga ngo imwereka ibyabayeho atarabaho, ikamwereka nibizabaho atariho, ikamwereka nibiri kubaho ako kanya. Niko Imana ikorana n'umuhanuzi. Umuhanuzi aravuga ngo umuhanuzi uburyo aremwe bitandukanye nk'uko abantu baremwe. Umuhanuzi aravuga ngo umuhanuzi uko aremwe ngo ashobora kugira inzozi adasinziriye, akareba ibintu wowe utabasha kureba. Imana ikamwereka ibintu bikomeye adasinziriye. Nuvuga umuhanuzi aravuga ngo kugira ngo umuntu ajye mu nzozi, ngo nuko igice kimwe, sinzi uburyo navuga, igice kimwe cya conscient kiba cyasinziriye, noneho subconscient akaba ari ikora umuntu akagira inzozi. Sinzi uburyo nabivuga. Nukuvuga ngo ibitekerezo by'umuntu bisanzwe iyo biryamye, vuga ngo iyo umuntu aryamye hari ibindi bitekerezo biza, nizo nzozi. Ariko umuhanuzi aravuga ngo umuhanuzi uko aremwe ngo aba bifite byombi, ashobora kuba ari maso akareba ibyo abantu batari kureba. None umuhanuzi aravuga ngo uyu muhanuzi Yoweri nawe yari ikizu qui était montré jusque dans les sphères de Dieu, ngo yarazamutse ajya mu kirere cy'Imana. C'est dont je voudrais parler ceci, les quatre grandes destructeurs. Ngo nshaka kuvuga kuri ibintu bikomeye bisenya, bize gusenya iki bashiki banjye bene data, bije gusenya itorero. Nkuko twabisomye, le premier c'est le gazambe. Nukuvuga ngo icyo cyambere gisenya mwumvashiki banjye bene data n'uburima. Icya kabiri ni soterele, inzige. Icya gatatu nibyo bita jeleke cyangwa kagungu.
icya kane ni hazir cyangwa ubuzikira. C'était des destructeurs, c'est ce qu'ils détruisent, cet héritage de Dieu. Ni ukuvuga ngo nibyo bisenya bikaza bigasenya umurage w'Imana. Umurage w'Imana ni itorero. Ibyo bisimba bije gusenya uwo murage w'Imana. Les quatre grands destructeurs qui détruisent la vigne, l'héritage de Dieu. La vigne, le type de l'église. Rero umuhanuzi aravuga ngo mu kibwiriza yise pourquoi je suis ainsi exalté. Aravuga ngo uwo muzabibu ni itorero. Noneho nivuga icyo giti mwumva itorero cyangwa se kuvuga itorero muri rusange. Umuhanuzi aravuga ngo et si vous examinez attentivement vos insectes, iyo mugerageje kureba ibyo bisimba, quatre insectes, c'est les mêmes insectes sous différentes formes. Iyo mwitegereje ni igisimba kimwe, ni umwuka umwe wa Satani ari gukora mu buryo bune butandukanye. Niko Satani akora abari Satani umwe ariko agakora mu buryo butandukanye. Nkuko bahora babitwereka muri ya mbonerahamwe pastor akunda kutwereka, uzabona ifarashi ya mbere ije ari ifarashi y'umweru. Mu kanya gatoya wajya kubona ukabona haje ifarashi itukura. Mu kanya gatoya hakaza ifarashi y'umukara. Mu kanya gatoya haje ifarashi y'ikijuju igajutse. Umuhanuzi aravuga ngo ni ifarashi imwe ihindura amashusho. Noneho umuhanuzi aravuga ngo nous avons appris que c'est les mêmes insectes simplement sous différentes formes de son évolution. Ni igisimba kimwe ariko kigenda gihindura amashusho uko kigenda gitera imbere. Bo mwumve noneho bashiki banje bene data tugiye kwinjira noneho mu kibwiriza. Bon, si la Pentecôte a été la vigne de Dieu, niba Pentecôte ariyo yari umuzabibu w'Imana. Iyo tuvuga umuzabibu nka Pentecôte, nimuzajye mwumva Pentecôte nk'idini, ahubwo ni rya torero ry'Imana Yesu Kristo yatangije igihe bakiraga umwuka wera. Umuhanuzi aravuga ngo iyo niwo muzabibu w'Imana qui avait poussé, wazamutse wakuze. Alors ces quatre destructeurs sont ceux qui ont dévoré et détruit la vigne. Noneho ibi bisenya nibyo byaje bitangira kurya bitangira gusenya. Noneho mwumve, maintenant voyons ce que la Pentecôte avait et voyons ce que nous manquait, ce qui nous manque. Ngo noneho mwitegereze ibyo Pentecôte yari ifite. Noneho natwe tugereranye ibyo natwe tubuze. Kuko niba tuvuga ko turi itorero rya Yesu Kristo, tugomba kugira ibikorwa bimwe nk'ibyari biri kuri Pentecôte icyo gihe. Niba bidahari rero mureke turebe. Niko umuhanuzi ari kuvuga, aravuga ngo puis nous devrions découvrir ce que sont ces destructeurs. Murebe bashiki banje bene data, ngo turamutse turebye uko itorero rya mbere ryari rimeze, turihuze n'itorero ry'ubu. Kandi umuhanuzi aravuga ngo umwuka wera iyuje ukora ibintu bimwe. Nago umwuka wera wagiye muri Petero waza muri wowe gukora ibitandukanye n'ibyo Petero yakoze. Nago bishoboka. Nago ushobora kuvuga ngo Petero ubwo wese yarafite umwuka wera ari muri icyo gihe, wenda hari uburyo yitwa umwuka wera iyuje. Nuvuga ngo nta bintu nago umwuka wera ntagutera imbere. Abantu barateye imbere kubera ko nanjye mfite umwuka wera ngomba gutera imbere. Hoya, umwuka wera niyo mpamvu igihe Paulo yakiriye umwuka wera yahuye na Petero baramenyana, kuko bari bafite umwuka wera umwe. Mwumve none cy'umuhanuzi aravuga ngo none mureke tugereranye.
ngo turebe icyo Pentecote yari ifite icyo gihe, turebe noneho twebwe icyo tubuze. Puis nous devrions découvrir, noneho turaza kureba niba twadusimba tutarinjiye mu itorero. Noneho mwumve icyo Pentecote yari ifite. Maintenant, ntabwo ndibuze kubatindira. Maintenant, voyons ce que Pentecôte avait. La première chose que la Pentecôte a produit, c'était quoi? L'amour fraternel. Ngo ikintu cya mbere iryo torero rya Pentecôte ryari rifite rigitangira rwari urukundo rwa kivandimwe. Noneho mwumve umuhanuzi aravuga ngo ako gasimba turaza gusoma, elle a détruire les murs de séparation. Haleluya. Ngo urwo rukundo ngo rwasenye inkuta zitandukanya abantu. Dore urwo rukundo bashiki banjye bene data Pentecote yari ifite ni urukundo rwahuzaga abantu, ntabwo rwari urukundo rwatandukanyaga abantu. Et a été créé une fraternité à un tel point qu'il avait tout en commun. Urwo rukundo rwaremye urukundo rudasanzwe ku buryo bose babaga bari mu mutima umwe. En effet, n'ikintu cyatumye bashiki banjye bene data umwuka uramanuka, ikintu cyatumye Imana ikora hagati muri bo nuko bari bahuje umutima. Mushaka Imana ikora muri urusengero rwacu, mureke duhuze umutima. Nitudahuza umutima Imana ntacyo izakora. Niyo mpamvu Eliya agiye guhamagara Imana yagiye kubona abona abantu baratatanye hirya no hino, baratatanye. We ntago yahise asenga kugira ngo Imana imanuke, yabanje kubwira abantu ngo mureke twegerane. Umuhanuzi aravuga ngo en effet, peu importe combien nous sommes intelligents, uko twaba dufite ubwenge dute, peu importe combien nous pensons avoir la connaissance, uko twatekereza ko dufite ubumenyi bungana bute, ou combien nous voulons être différents de quelqu'un d'autre, cyangwa uburyo twaba twashaka gutandukana n'abandi. Mais tant que ce sentiment fraternel n'est pas parmi nous, nous menons une bataille perdue. Umuhanuzi aravuga ngo aka gasimba ka mbere twabonye, kitwa uburima. Icyo kakoze karaje gakura urukundo mu bana b'Imana. Umuhanuzi aravuga ngo ubwenge waba ufite, uko waba ushaka kugaragara nk'aho utandukanye n'abandi, igihe cyari cyo cyose udafite urwo rukundo, igihe cyari cyo tudafite urwo rukundo hagati muri twe, turi kurwana intambara tuzaneshwa. Muri bashiki banjye bene data, imbaraga z'urukundo nta kintu Imana ishobora gukora. Kandi umuhanuzi aravuga ngo agasimba kamwe cyangwa izo mbaraga mbi zije gusenya, ngo yazaga, ngo karazaga kagasenya, kamara gusenya kagategurira inzira indi mbaraga mbi igiye kuza. Umuhanuzi aravuga ngo nibyo, nous pensons pas, nous ne pouvons pas vaincre. Il n'y a pas moyen pour nous de vaincre. Ntago twanesha, nta buryo dushobora kunesha. Bitewe n'iki? Ako gasimba kamaze kwinjira, abantu ntago bagikundana. Kandi twizeye ubutumwa bugarura urukundo, ariko abantu ntago bagikundana. Buri muntu wese ashaka kubukwe.
imana ntabwo izatugenderera tudafite urwo rukundo. Rimwe na rimwe hari igihe isengesho ridashobora gukiza umuntu, ariko urukundo umufitiye rukamukiza. Umuhanuzi aravuga ngo urukundo ni imbaraga zikomeye. Imana idushoboze. Umuhanuzi aravuga ngo dore ako gasimba, kandi iyo urebye ako gasimba karaje gakura urukundo mu bantu. Urukundo ruragenda rurazima. Umva uburyo igiti kiri kuribwa. Mwumve uyu murongo nawe usomye. Ngo icyo gihe icyo gihe cya Pentecote, il y avait une telle onction du Saint-Esprit. Urugo rusengero icyo gihe ngo bari bafite gusigwa gukomeye ku mwuka wera. C'est que ces vieilles âmes ne pouvaient pas du tout toucher cela. Ngo bitewe n'ugusigwa gukomeye ku mwuka wera bari bafite, ngo ako gasimba ka mbere, iyo gazame, ngo ntago yashoboraga kugira ikintu, ntago cyashobora kugira ikintu kibatwara bitewe n'uko gusigwa gukomeye ku mwuka wera bari bafite. Vous savez, on dirait comme une clôture électrique. Umwuka wera bari bafite ngo wari umeze nk'uruzitiro rukikijwe amashanyarazi, ku buryo nta mwuka mubi wagombaga kwinjira. Bashiki banjye bene data, natwe dutekereze ikintu gishobora gutuma izo mbaraga mbi zitinjira, nuko twabasha kugira urwo rukundo rukamera nk'uruzitiro. Abana b'Imana bagakwiye gukundana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo dukundane cyane cyane abo mu rugo rwa data. Inshuti zanjye za mbere zikaba arizo dusengana nazo, abo tugendana ba mbere. Ikibazo gize cyose umuntu wa mbere nahamagara nzi yuko ari mwene data. Imana ibiduhereze bashiki banjye bene data. Umuhanuzi w'Imana aravuga ngo igihe urukundo rwabaga ruri mu bana b'Imana, ngo barasohokaga gutandukana bikabananira, bagasuhuzanya, bakamuherekeza, yajya kumusezera, reka nanjye nguherekeze. Niki cyatumaga bigenda bityo? Ni umuruga w'urukundo. Ariko dore umwuka mubi waraje urinjira, utandukanya abana b'Imana. Umwe arasohoka yiruka, undi agasohoka yiruka. Bitewe n'iki? Urwo rukundo ntago ruhari. Uwo mwuka mubi warinjiye. Umuhanuzi aravuga ngo icyo gihe, reka twihute. Frère, si nous devons construire des clôtures, wiyaba natwe twakubakaga izo nzitiro, umuhanuzi aravuga ngo mwumve, ça ne devrait pas être des clôtures dénominationnelles. Ntabwo ari inzitiro z'idini. Ça devrait être des clôtures d'amour. Ngo byagombye kuba uruzitiro rw'urukundo. Urwo ruzitiro rw'urukundo rugakora iki? Pour empêcher l'insecte, kugira ngo rubashe kubuza uwo mwuka mubi, icyo gisimba kugira ngo cyinjire. Muraza kwitegereza neza. Et le problème, c'est que nous laissons ces insectes entrer et nous tailler en pièces. Ikibazo dufite nuko twaretse uwo mwuka mubi urinjira, uducagaguramo ibice. Abana b'Imana bakaba bari hamwe, basengera hamwe, ariko batumvikana. Twaratewe. Nandi gusoma umunsi umwe
hari ikibwiriza umuhanuzi yabwirije cyitwa les invasions des États-Unis. Kivuga ngo Amerika ngo uburyo yatewe. Jewe njya kuyisoma nanzi ko ngiye gusoma uburyo Amerika bayiteye, uburyo bazayitera wenda amasasu nijiyemo nsanga umuhanuzi ari kuvuga uburyo amadayimoni yateye abanyamerika. Bashiki banje bene data Imana dushoboze. Umuhanuzi aravuga ngo ele problème c'est que ikibazo nuko tureka uwo mwuka mu bukinjira. Mushiki wanje mwene data, mwene so ntabwo ari we kibazo. Ikibazo ni Satani. Uramutse ubimenye wasobanukirwa, ushobora gusenga n'umwuka mubi uba wamwinjiyemo. Ushobora gusenga uwo mwuka mubi ukagenda, wa undi witaga ko ari umwanzi wawe agahinduka umukunzi wawe, bitewe n'ikintu umwuka mubi. Umunsi umwe umumama, umugore n'umugabo umunsi umwe bari baryamye, umuhanuzi ubivuga noneho nk'uko byari bisanzwe, umugore niwe ubyuka agategura, noneho mu gitondo nk'uko byari bisanzwe yabikoraga neza uwo mugore. Noneho mu gitondo umugabo agiye kubona umugore aracyaryamye, aramukangura, umugore wanjye ngiye mu kazi, byuka. Umugore aramubwira ntabwo uri buze kunegurira uyu munsi. Umugore aramubwira ngo nawe byuka ubyikorere, nawe byuka ubyikorere, byuka dore ndakererewe, wowe nta maboko ufite, ibintu byose nibirera wagenda ukajya kubyikorera. Umugabo aravuga uyu mugore igihe namushakiye ntabwo yigeze ambwira ibi bintu, yambereye umwana mwiza, ariko kubera iki mubwiye bintu akambwira gutya? Nyamara ashobora kuba yasuwe, hari abashyitsi dushobora kuba twakiriye muri uru rugo tutabizi. Arangije umugabo amenya yuko ari umwuka mubi wafashe umugore we. Arangije arabyuka, aragenda ajya gutegura, arategura vuba vuba, arategura ashyira ku meza. Arangije arakomanga, akangura umugore amubwira ngo sheri byuka, namaze gutegura ibyo kurya. Abyutse abonye ibintu umugabo yakoze, ararira amusaba imbabazi. Reba kunesha. Reka twihute. Umuhanuzi aravuga ngo, ukibwiriza yise urukundo, aravuga ngo je pense que l'amour est la plus grande force qu'il y a dans le monde. Gwicyo ntekereza yuko urukundo nizo mbaraga zikomeye ziri hano ku isi. Ntabwo umuhanuzi avuze ngo ni ibisasu, kuko ibisasu birasenya, ahubwo ariko urukundo rwo rurubaka. Abantu birengagiza ibintu bikomeye, akenshi ni ibintu bitagaragara. Umuhanuzi aravuga ngo iyo nza gukora, iyo haza kubaho amahitamo, iyo nza kuba ndi umunyabyaha nkahagarara imbere y'Imana, Imana ikambwira jeune homme, musore mutoya, je vais te donner tous les 9 dons spirituels. Ngiye guhereza impano 10 zose z'umwuka, 9 zose z'umwuka. Je vais te laisser prophétiser, nzakureka uhanure, te donner l'esprit de prophétie, nguhe umwuka wo guhanura. Je vais faire de toi un puissant prédicateur, nzakugira umubwiriza butumwa ukomeye. Te donner la parole de sagesse, nguhe amagambo y'ubwenge no gusobanukirwa. Je vais te donner le don de parler à langue, nzaguhereza impano zo kuvuga mu ndimi, de l'interprétation, zo gusobanura. Je vais te donner le don de guérison, nzaguhereza impano zo gukiza, telle manière que tu auras une grande foi pour les malades, uzagire no kwizera gukomeye ko gukiza abarwayi.
Et je vais faire toutes ces choses pour toi. Je te donnerai tout. Byose nzabiguha. Ou je ne te laisserai avoir rien de ces choses, mais tu auras un vrai dans tout, un vrai amour dans ton cœur. Umva amahitamo. Niki wahitamo n'urukundo, kuko abantu benshi barahanura ariko nta rukundo bafite. Abantu benshi bavuga mu ndimi ariko urukundo ntarwo. Umuragagara no kugicanira akabwiriza ariko nta rukundo. Twavuga mwene data Lodi ni gute? Paulo yarabivuze, naho natanga ibyanjye byose, naho nanjye nakwitanga, ariko nta rukundo. Yo mpamvu abantu benshi Uwiteka azababwira ngo mumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe, ntago nigeze mbamenya. Nta rukundo bari bafite. Balamu yarafite impano yo guhanura Balamu. Ariko reba umunsi umwe aragiye bitewe aragenda umuhanuzi aravuga ngo Balamu yagushijwe n'amafaranga. Aragenda bamuha amafaranga. Bamaze kumuha amafaranga, uwo mwami aramubwira ngo genda ujye kumvumira Abisirayeli. Kandi yari umuhanuzi yarahanuraga. Umuhanuzi aragenda nta kindi kimujyanye, agiye kuvuma Abisirayeli. Kandi ari umuhanuzi. Ariko ibyiza nuko ibyo bintu byose wabijyana, ukajyana kubwiriza, ukajyana kuririmba, ariko tukagira urukundo hagati muri twe. Noneho mwumva agasimba ka kabiri nkuko twabonye akambere. Akambere n'uburima twabonye ko kaje gakuraho urukundo. Noneho aka kabiri kitwa inzige. Mwumve twabonye yuko akambere gategurira inzira, aka kabiri kaje gukura hiki ubumwe. None abantu badakundana suguze ngo bagirana n'ubumwe, ntago bishoboka. Aka kabiri kaje gusenya ubumwe. Mufite umuhanuzi aravuga ngo eh bien, le grand insecte suivant qui était à Paris, c'était la sauterelle. Ninzige, niko kakabi kakurikiye. C'était lui qui avait détruit l'unité entre les croyants. Izo mbaraga zaje zikurikira, zaje zije gukuraho ubumwe. Witegereje neza, iyo abantu badakundana nta bumwe baba bafite. Nuvuga ngo akambere kari gutegurira ka kabiri. Le même démon qui a brisé la fraternité, daimoni imwe yaje gasenya urukundo hagati y'abana b'Imana. Essaye de briser l'unité entre les hommes. Iyo daimoni iraje itangiye gukuraho ubumwe mu bana b'Imana, irasenye. Et ils ont formé leur première organisation. C'était l'église catholique. Noneho bahita bashyiraho idini ryabo rya mbere, Gatulika. L'église de Dieu n'avait jamais été organisée avant catholicisme. Itorero ry'Imana ntago ryigeze riba idini kugeza igihe izo nyigisho z'abagatulika zaje, itorero riba idini. Waraza aravuga ngo nta munsi n'umwe itorero ryabaye idini rizigera rihaguruka, biba birangiye. L'unité n'est pas une chose isolée, frère.
l'unité est pour le corps entier de Christ. Ubyumva bashiki banjye bene data, ubumwe ntabwo ari agatsiko kishize hamwe. Ubumwe ni umubiri wose wa Kristo. Niko umuhanuzi avuga. Reka nongere mbisubiremo, l'unité n'est pas une chose isolée. Ntabwo ari ukwishyira hamwe kugira ngo mwange abandi, ahubwo ni ukuba turi hano ariko dukunda n'abandi bari mu mubiri wa Kristo. Comment cet esprit, none mwumve uburyo uwo mwuka winjiye. Cela a commencé à l'époque primitive. Byatangiye icyo gihe, quand je vais parmi vous. Mwumve uburyo mwumve, ni ukuvuga ngo uyu mwuka watangiye igihe cya Pawulo. Pawulo yabwirizaga, yaragiye ajya mu bantu bamwe. Mwumve ngo naraje, Pawulo avuga ngo naje iwanyu. Le ansesi, umwe afite ibi, l'autre a cela, n'undi afite ibi. Le dit, je suis de Cephas. Umwe akavuga ngo njyewe ndi uwa Kefa. Mu byumva bashiki banjye bene data, dore uburyo uwo mwuka mubi winjira mu bana b'Imana. Pawulo araza, njyewe ndi uwa Kefa, undi njyewe ndi uwa Pawulo. Noneho Pawulo arababaza, mbese Kefa niwe wababambiwe ku musaraba, cyangwa se ni njyewe wababambiwe ku musaraba? Ese mwabatijwe mu izina ryanjye? Murebe uburyo abantu muri iyi minsi bafite icyo bita fanatisme. Njyewe ndi uwuyu, uriya sinamwumva. Dore uburyo Satani yinjiye. Uriya ntabwo nshobora kumwumva. Njyewe ndi uwuyu, uya dari ntabwo nakumva. Ni wowe wakubambiwe, ni wowe wakumeneye amaraso. Mwaruzi aravuga ngo ntitukarebe umuntu uko ameze, ahubwo turebe icyo ari gutanga. Mwaruzi aravuga mu kibwiriza c'est le discernement des esprits. Aravuga ngo ne discerne pas l'homme, mais discerne son esprit. Ngo ntukagenzura umuntu kubera ko umuntu ameze gutya, kuvuga ngo uriya sinamwumva kubera ko umubonye. Umuhanuzi aravuga ngo mbese mwabatijwe mu izina ryanjye. Iyo uje hano uje kureba umuntu, ese yakumeneye amaraso cyangwa uje kureba Kristo? Twese mureke mbabwire, twese tuje hano mu rusengero dufite intego yo kubona Kristo. Mwabona icyo Imana yakora, ariko buri muntu wese azafite intego ye, undi akaza afite intego ye, undi akaza afite intego ye. Twarinjiriwe, twaratewe, ariko hari isezerano, je restaurere, zagarura iyo myuka mibi yajyanye, zabigarura. Ubyangu byemere, kwizera ntago guhagarika Imana, kwizera guhagarika ukutizera, guhagarika umutizera, ariko ntago ukutizera guhagarika Imana. Imana yatangiye umurimo hano, nukomeza gukina nayo. Umuhanuzi aravuga ngo hari n'abantu bamwe, ngo Gafuka akunda kubivuga, ngo umuhanuzi aravuga ngo nibaga uwo murongo akunda kuvuga, aravuga ngo nudakomeza, nutumvira Imana, Imana izagukura ku isi. Nta muntu witambika umurimo w'Imana. Ngende uwa Pawulo, ngende uwa Kefa, nibyo Satani ashaka. Ngewe ndi umubatista, ngewe ndi umupantekote, ngewe ndi umupresbiteriyene. Noneho umva uburyo Satani akora. Umubatista azamwereka yuko ari ufite ukuri kurusha umugaturika. Abagatulika nabo babone ko bafite ukuri kurusha. Mureke mbabaze, Imana ko tuzi yuko hazaba igihe cy'urubanza, mureke mbabaze munsubize, Imana
iramutse iciye urubanza igendeye ku byo abagatulika bigisha, abapantekote bazinjira mu ijuru? Mureke tujyane. Imana iramutse iciye urubanza ikagendera ku nyigisho z'abagatulika, abapantekote bazajya mu ijuru? Cyangwa igendeye ku byo abapantekote bigisha, kavuga ngiye guca urubanza agendeye ku byo abapantekote bakora, ibyo imigenzo yabo, ibyo byose bakora, ababikurikije nibo bazajya mu ijuru. Abagatulika bagenda, ababatisita ibyo bakora, Imana ivuze ngo nzagendera kuri ukuri, bagenda? Cyangwa abafrere, reka tujye kure, abafrere ibyo bakora, Imana ivuze ngo ngiye kugendera ku kuri, abafrere bagira, abandi bazajya mu ijuru? Hoya! Imana ntago ari Imana y'akaduruvayo. Imana icyo ishaka, izaca urubanza igendeye ku bakurikije ijambo ry'Imana. Niko kuri Imana izagenderaho. Niba utarakurikije ukuri kuri mu ijambo ry'Imana, ntabwo Imana izaca urubanza igendeye ku byuzi wafashe mu mutwe. Imana izaca urubanza igendeye ku ijambo ryayo. Niba warakurikije ijambo ry'Imana, nicyo gitabo n'abantu bagiye mu nkiko barabizi, umucamanza yinjirana igitabo cy'amategeko, agasoma itegeko nimero runaka, akarongo kaberamye itariki, iri tegeko rivuga gutya, bitewe n'iki? Nta mucamanza uba adafite igitabo. Niyo mpamvu n'umwami igihe azaza guca urubanza azaza nk'umucamanza afite igitabo. Utarakurikije ibiri muri kino gitabo birakureba. Ngewe nakurikije ibyo itorero ryacu rikora, ibyo idini ryacu rivuga, ibyo ntabwo ari byo Imana ishaka. Imana ishaka ukurikiza ibiri mu ijambo ry'Imana. Niko kuba umukristo, bashiki banjye bene data, ntabwo ari Pawulo wadupfiriye, ntabwo ari abamwe bajya bavuga ngo twebwe turi aba Branamu, ntabwo ari Branamu wadupfiriye, ni Kristo wadupfiriye ku musaraba. Icyo Branamu yaje gukora, yaje kudusubiza kuri Kristo. N'undi wari wese uzahagarara hano ni ukudusubiza kuri Kristo, kuko niwe wadupfiriye. Ntabwo twese tubatizwa mu izina rya Branamu. Ninde wabatijwe mu izina rya Branamu? Ntawe. Umwaruzi aravuga ngo igihe Pawulo yahageze akabona uko ibintu bimeze, ngo itorero ryari rimaze kwinjirirwa n'inzige, uwo mwuka mubi wari umaze kwinjira. Noneho mwumve, agasimba ka gatatu kitwa Jeleki. Eke mu Kinyarwanda ufite amazina akomeye, reka ndebe. Kagungu. Bashiki banjye bene data, itorero ryagakwiye kugira ubumwe. Itorero ryagakwiye kugira ubumwe. Niba nta bumwe dufite, murebe no mu basirikare. Mu gisirikare ntago ari intwaro zikomeye zinesha urugamba, ahubwo ubumwe igisirikare gifite nicyo kintu gituma urugamba barunesha. Natwe kugira ngo tuneshe umwanzi nuko twagirana ubumwe. Ubumwe ni ikintu gikomeye, bashiki banjye bene data. Igisirikare gifite ubumwe, gifite abasirikare 500, gishobora kunesha abasirikare 5,000 badafite ubumwe. Noneho mwumve, noneho iyi Kagungu ibyo yakoze. Avez-vous remarqué qu'il s'agit d'une même insecte tout? Dis-le, nous voyons que n'agasimba kamwe, ce vieux démon de Jelek est entré. Iyi daimoni nayo irinjira. Ce vieux, noneho mwumve, imaze kwinjira,
ce vieux Gélec, il a dévoré l'écorce. Murabizi uburyo igiti kiba kimeze, kiba gifite igishishwa. Ako gasimba karinjiye karya igishishwa cyose. Couverture. Kandi couverture ni religion cyangwa doctrine. Karaza gakuraho. Ukwaza mwene data, bashiki banje bene data twakagombye kuba hano kubyo bashobora kubaza mwene data wizeye iki? Niki kigutandukanya n'abandi uburyo wabivuga? Noro wumve. Ce vieux Gélec, il a dévoré l'écorce, ikuraho igishishwa, et l'autre dévora les fruits. Ikindi gisimba kiraza gikuraho imbuto, et ensuite l'autre qui assisterait la vie. Nono hasi kindi nono kiraza kinyunyuza ubuzima. Mureke dusome. Aravuga ngo aka gasimba ka gatatu, mwumve mukibwiriza yise la restitution de l'arbre épouse. Aravuga ngo maintenant ce petit insecte a commencé à détruire. Mwumve uburyo itorero ry'Imana rigeranwa n'igiti riri gusenyuka. Détruire quoi? Le Gélec est entré dans l'écorce. Nukuvuga ngo iki gisimba cyo cyaragiye kiracengera, kinjiramo hano kiracengera mu gishishwa. Qu'est-ce qu'il a fait? Cyakoze iki? Il a rendu l'église naturelle au lieu qu'elle soit une église spirituelle. Ngo karaje nizo mbaraga za Satani zaje zigira itorero abanyamubiri, ahubwo ngo itorero ribe abanyamwuka. Baba ari abanyamubiri gusa, kubaho gusa. Nandi gusoma muri Amose, bari muri Amose, umuhanuzi yaragurutse aravuga ngo ibitambo byanyu ngo bimeze nk'ibirutsi ku meza y'Imana. Umuhanuzi yarari kubisobanura, aravuga ngo ntago abisirayeli ngo bakoraga ibintu bitandukanye n'ibyo bakoraga kera. Ngo niba ari ugusenga mu munsi runaka ngo barazaga bagasenga. Ngo niba ari ugutura ngo bazanaga amaturo yabo bagatura. Ngo nta kintu na kimwe kigeze gihinduka. None umuhanuzi aravuga ngo niki cyatumye uwo muhanuzi avuga ngo ibitambo byanyu biranukira? Umuhanuzi aravuga ngo nta kindi, ngo nuko kera babikoraga bazaga mu rusengero batinya bahinda umushyitsi, ngo ariko nyuma byaje kuza baramenyera, batangira kubona ko ari ibintu bisanzwe. Akaza gusenga akabona ko ari ibintu bisanzwe, akumva ikibwiriza akumva ni ibintu bisanzwe. Ngo niyo mpamvu Imana yahagurukije umuhanuzi iramubwira ngo ibigendo babwire ngo ibitambo byabo biranukira. Bitewe n'ikimarazo aravuga ngo sincerite bari bafite icyo gihe ngo yaragira abura. Itorero riragenda rihinduka abanyamubiri, ntirikiba abanyamwuka. Imana idushoboze. Uvuga ngo abana b'Imana baragiye batakaza ibyishimo by'agakiza, nta buzima buhari. Baratera indirimbo ya mbere ukabona ari kukureba, ari kugukanurira, kuririmba byamunaniye kandi indirimbo arayizi. Ibyishimo by'agakiza byaragiye. Ijambo ry'Imana ntacyo rimukoraho. Mwene data ararangiza ryari ngo nitahire, ibyishimo by'agakiza ntabyo, wamaze guterwa. Umuhanuzi aravuga ngo
il a enlevé la véritable chose et a donné la fausse. Ngo yaje ikuraho ikintu cyiza itanga ikibi. Remarquez donc, eh bien, ce petit Gélec a commencé à percer pour s'introduire dans les corses. Gatangira gupfumura karinjira kinjira muri icyo gishishwa. Il a commencé à lui enlever sa religion. Itangira gukuraho iryo yobokamana sa kuverti icyo gishishwa sa doctrine inyigisho. Itorero ridafite inyigisho, umuhanuzi aravuga ngo inyigisho ngo nuruti rw'umugongo rw'itorero. Inyigisho nizo zibasha gutuma itorero rigira igihagararo. Iyo udafite inyigisho nta gihagararo wagira. Ugomba kwigishwa ukamenya ngo nizeye ibi ku buryo nta muntu ushobora kukunyeganyeza, kuko ufite uruti rw'umugongo, arizo nyigisho. Umuhanuzi aravuga ngo itorero ridafite inyigisho ni itorero rimeze nk'inzoka. Inzoka nta ruti rw'umugongo igira. Niyo mpamvu uzajya kureba ukareba mwene data nta gihagararo agira. Aragenda babatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera, ukabona aranezerewe. Bamuzana hano mubatizwe mu izina rya Yesu, ukabona aranezerewe, ameze gutya. Nta position. Nta position. Bene data nta position bafite. Bitewe n'iki? Ntago bicara ngo basome ijambo ry'Imana. Bumva iki ijambo ry'Imana rikubwira. Bumva iki inyigisho. Kuyo nta muntu wapfa kukunyeganyeza. Ako gasimba rero niko karaje gaku inyigisho ziragenda. Mais c'est pourquoi notre religion est une religion du sang. Alléluia. Ngo ariko twebwe inyigisho yacu ni inyigisho y'amaraso. Le sang, la vie, ngo ayo maraso. Umuhanuzi aravuga ngo ubuzima buturuka mu maraso. Qui couvre la parole, ayo maraso atwikira ijambo. Et la vie est dans le sang. Kandi ubuzima buri mu maraso, buturuka mu maraso. Niyo mpamvu umuhanuzi wacu atubwira ikintu gikomeye. Aravuga ngo amaraso nibasitaze. Mubyumve, amaraso Yesu bamukubita ameneka ku musaraba igorogota. Umuhanuzi aravuga ngo yari amaraso yamenetse bisanzwe aruma. Ngo ariko ubuzima bwaturutse muri ayo maraso nari umunsi buracyari ku itorero. Ubuzima, niyo mpamvu umuhanuzi avuga ngo igihe umuntu yakoraga icyaha akajyana igitambo bakakica, ngo we yashyiraga ibiganza bye kuri icyo gitambo. Igihe kiri kubabara amaraso ari kumeneka, ngo ubuzima bwaturukaga muri ayo maraso nibwo bwazaga bukeza uwo munyabyaha. Natwe igihe Yesu yapfaga, ubuzima bwaturutse muri ayo maraso, ari wo Mwuka Wera ni uri kweza itorero. Umuhanuzi aravuga ngo c'est ce qui apporte les résultats. Ubwo buzima buturuka mu maraso nibwo basha gutanga umusaruro. Umuhanuzi aravuga ngo ntago ndi kubwiriza. Mwumve, aravuga ngo mukibwiriza ese je restaure, aravuga ngo je ne prêche pas contre les hommes. Nta muntu ndi kurwanya. Najye ndi kubwiriza ikibwiriza nta muntu ndi kurwanya. Mais je prêche contre ces démons. Ngo ahubwo ndabwiriza ndwanya ayo madayimoni yinjiriye itorero.
Dejerek, qui essaye de s'emparer des hommes. Uwo mwuka mubi, iyi myuka mibi igenda ikinjira mu bantu. Et nous voyons cela kandi turabibona. J'ai apporté cela pour l'exposer devant les frères. Ngo nabiza kugira ngo mbyerekane imbere ya bene data. En fait que nous puissions voir qu'il avait été prédit. Noneho murebe ibyahanuwe que ce destructeur viendra qui rongerait la vigne. Murebe uburyo iyi myuka mibi isenya izaza ikica umuzabibu w'Imana. Ntago mbwiriza ikibwiriza kugira ngo hari umuntu ndi gushaka kugonga hoya. Mwaruza aravuga ngo iyo ndi kubwiriza nkavuga uburyo amadini yavuye ku ijambo ry'Imana, ngo ntago mba ndi kurwanya abari muri ayo madini, ahubwo mba ndi kurwanya systeme iryo dini ryubakiye, kuko iyo systeme niyo mbi. Ariko abarimo bashobora kuba ari abana b'Imana batarasohoka, ariko systeme kabona abantu bafite ibintu bagenderaho bitari mu ijambo ry'Imana. Noneho mureke twinjire ku kakane, ndi kwihuta. Akakane ni hazir, ubuzikira. Noneho mureke mbabazi bashiki banje bene data, niba kano karaje gakura urukundo mu itorero, akagaza kagakura ubumwe mu itorero, akagaza kakinjirira itorero, kagakura inyigisho mu itorero, ikizaba gisigaye hano ni iki? Agaho kazarya iki? Mubyo umuhanuzi avuga, aravuga ngo sa quatrième phase de hazi ubuzikira igice cya kane c'est un sincère, ko kubera ko nta kindi gisigaye ko karaza kakanyunyuza sizuri kagaku nuvango kara ibyari bisigaye kakanyunyuza, nuvango wajya ko ukabona nta kintu gisigaye usibye igishingwe kiraho. C'est sincère, ici c'est la vie. Karaza kakanyunyuza ubuzima. La vie qui est le Saint-Esprit. Ubuzima ari wo mwuka wera, kakaza kakanyunyuza umuntu, ukabona umuntu yabaye nk'igiti yarumye. Nuzajya umuntu ameze gutya, ujye umenya igice aherereyemo, yatewe n'umwuka mubi w'ubuzikira. Nta buzima, karinjira kakanyunyuza. Ariko bashiki banje bene data, Imana yaravuze ngo izadushumbusha. Ntabwo itorero ry'Imana rizaguma rimeze gutya, ntabwo bishoboka. Umwana w'Imana yumva ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu igihe Satani yoherereje ifarashi ya mbere, Imana yarashumbushije nayo yoherereza ikizima cya mbere kiza kurwana n'iyi farashi ya mbere, kugira ngo Imana ibashe kugarurira itorero. Ntabwo nabyinjiramo, ntabwo nigeze mbitegura. Maze aravuga ngo l'esprit, la vie, iraje inyunyuje umwuka ubuzima. C'est ce qu'il a fait. Il s'attaque directement à la pulpe. Kakagenda kakinjira handi hagati. Pulpe ushobora kuba ari, murabona mu giti hari akaru kaba karimo hagati. Igiti uburyo kiba kimeze, iyo ugiciye ubonamo akantu karimo hagati. Yarinje iranyunyuza. Uvuga ngo itorero ryari ryatewe neza. Et se met à cesser. Voici comment
nous allons l'appeler. Mwumve izina umuhanuzi agiye kucyita la dénomination, idini. Voilà le vrai nom de ce gars. Pourquoi? C'est un destructeur. Ici c'est la vie. Ngo kubera iki? Karaza kagasenya, kakaza kakanyunyuza ubuzima. Mwaruza aravuga mu kibwiriza yise naneshane ngo yabonye igiti abona yashakaga kwambuka, agiye kubona abona igiti cyaguye kisa nkaho cyakoze nk'ikiraro. Mwaruza aravuga ngo mbonye ahantu ngo ngiye gusimbukira kugira ngo ntaza kugwa mu mazi. Ngo mu gihe ngo akibonye abona ni igiti gikomeye, ngo mu gihe agisimbutseho gihita kivunika. Arasobanukirwa, aravuga ngo burya kunesha ni ukugira ubuzima muri wowe. Niko kunesha. Ushobora kuba uri mwene data ariko ubuzima bwa Kristo butari muri wowe. Bakakubona bakavuga ngo ni umufrere, ariko ubuzima bwe ntago bugaragaza ko ari umufrere. Wamubona ku cyumweru mugahura, Imana iguha umugisha, ibyo akoze hanze ubuzima ntabwo. Bitewe n'iki? Yarinjiriwe. Ariko mushiki wanjye mwene data, umva ijwi ry'Imana icyo rikubwira. Mwaruza aravuga ngo quel genre de vie qui était là dedans? Ubuzima bwari burimo ni ubuhe? Le Saint-Esprit, n'umwuka wera. Qu'est-ce que cela a fait? Il ne pouvait pas y avoir en même temps le Saint-Esprit et les dogmes. Igihe noneho idini ryinjiye rikazana inyigisho zaryo, umwuka wera n'imihango y'abantu ntago byaba hamwe, kimwe gihereza umwanya ikindi. Mwaruza aravuga ngo le Saint-Esprit ne supportera pas cela. Umwuka wera ntago uzigera ubyihanganira. Igihe cyaryo cyose uzatangira kuzana imihango yawe, umwuka wera uzagenda. Hari ahantu umuhanuzi avuga ngo le Saint-Esprit est timide. Avuga ngo umwuka wera, sinzi uburyo aravuga timide. Timide ni bwa bwoba umuntu agira, bwa bwoba burenze ku buryo akantu gatoya gusa gakanga uwo muntu. Bivuze neza mwene data, uvuga ngo n'umuntu bawitwararika, yitwararika, ni ukuvuga ngo akantu gatoya karamukanga. Umuhanuzi aravuga ngo n'umwuka wera ni kumeze, ni ikintu aritwararika akantu gatoya k'inyigisho katari ijambo ry'Imana ahita agenda. Umuhanuzi aravuga ngo et il faut donc que le Saint-Esprit, la vie de l'arbre, soit sortie. Noneho umwuka wera aribwo buzima bw'igiti bugasohoka. Ariko mwumve bashiki banjye bene data, twinjiye mu kibwiriza utanga urugero, noneho ingero kugira ngo tubyumve, noneho tugasoza muri Yoweri igice cya 2. Igihe noneho turarebye, mwitegereje neza, murebye uburyo itorero ry'Imana ryabaye, ariko Imana ntago izigera ireka itorero ryayo gutyo. Mwaruza aravuga ngo amahirwe, ngo twaraje turarya turya igiti, ngo amahirwe ntago tweze twinjira mu mizi, imizi yarasigaye. Haleluya. Imizi yarasigaye, turarya ku buryo ushobora kubona ukabona nta kintu gihari, ariko imizi yarasigaye. Icyo kintu Satani akora. Satani ashobora gusenya itorero ry'Imana ngo rizime burundu, ntago bishoboka. Niyo mpamvu umuhanuzi avuga ngo ntabwo Imana izigera ibura abahamya bayo. Satani araza agasenya, wabibona ukabona ko yasenye, ariko Imana
ntabwo ushobora gusenya umurimo Imana yatangiye. Haleluya. Ushobora kuba urwaye, wararwaye, waramuzwe, ariko kubera ko Imana igufiteho umugambi, Imana Satani akakuzunguza uko ashaka nkuko yazunguje Yobu, ariko mu mizi aracyari mu buzima. Haleluya. Ubuzima buracyahari, nubwo bwose nta biti bitoshye bihari, nubwo bwose wasubiye inyuma, ariko mu mizi hihishe mu buzima. Iyo ushaka, haleluya, iyo ushaka kurandura igiti uzakirandurane n'imizi, niho kitazera. Ariko iyo ukoze ikosa ugatema ugasiga imizi, mu gihe gitoya icyo giti kizongera kimere. Satani nawe yaje kurandura, Satani Imana hari ikintu yamuhishe, araza akarandura, akaba yavuna umuntu agakora iki, ariko Satani ntabwo ashobora kugera munsi kugira ngo agukureho wese, kuko Imana niyo igufiteho ubushobozi. Mwumve noneho Yoweri igice cya 2, je restaurere. Haleluya. Noneho Yoweri igice cya 23, noneho munezerwe bantu b'i Siyoni, noneho torero ry'umugeni wa Yesu Kristo, munezerwe. Niba warasubiye inyuma, aya ni amahirwe yawe, ntuze gutaha uko waje. Je restaurere moi le Seigneur. Nzabashumbusha, nzabagarurira. Haleluya. Niki wumva wabuze mu buzima bwawe, Uwiteka azagushumbusha. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana yatangiye umurimo muri twe, nizawusoza. Haleluya. Nta muntu uzigera usoza umurimo w'Imana muri twe. Haleluya. Imana nizasoza umurimo yatangiye. Umuhanuzi aravuga ngo ntacyabasha kurogoya umugambi w'Imana. Amen. Ntacyabasha kurogoya. Umuhanuzi aravuga ngo Imana yavuze kutazapfa, ngo niyo imbuda zose zo ku isi zagutunga iminwa yayo, ntago wapfa, kuko ni Imana yatangiye umurimo. Mwumve noneho munezerwe bantu b'i Siyoni, mwishimire Uwiteka Imana yanyu. Mushiki wanjye mwene data, rimwe na rimwe akenshi hari igihe Satani atwiba. Umuhanuzi yavuga ikintu gikomeye, ngo Satani ni umugome, ngo akwereka ubwato bumwe bwarohamye, ariko akaguhumya amaso kugira ngo utareba ubwato 1000 bwagezeyo. Ujye wicara mushiki wanjye mwene data, urebe aho wavuye, urebe naho ugeze, uzashima Imana. Umunsi umwe umukobwa w'umwirabura yaje abwira Branham, aramubwira ngo ngiye kuguhereza ubuhamya kubw'icyubahiro cy'Imana. Umuhanuzi aravuga ngo ni ibiki? Aramubwira ngo sinkiri uwo nari we. Kubivuga mu Kinyarwanda bijya binanira. Yaravuga ngo sinkiri icyo nari cyo, ngo kandi sinzi icyo nshaka kuba cyo. We yaramubwiye, sinzi uburyo nabivuga bashiki banjye bene da mu Gifaransa, yaramubwiye ngo je ne suis pas ce que je devrais être, mais je ne suis plus ce que j'étais. Haleluya. Ngo nago ndi icyo ngomba kuba cyo, ariko sinkiri icyo nari cyo. Gloire à Dieu. Nawe nanjye sinkiri icyo nari cyo. Uwo nari we nago nyiriwe, ariko sindi icyo ariyo. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Hari umurimo Imana yatangiye. Dieu a commencé une œuvre de restauration. Imana yatangiye umurimo wo kudushumbusha. Wizera Imana yawe gusa, nagukira icyo wari cyo, ariko kandi naguraba icyo ushaka kuba cyo,
ariko imana yagukuye hahandi niyo izakugeza n'aho ishaka kukugeza. Je restaurerai, dit l'Éternel des armées. Mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye. Haleluya. Umuhindo Imana ibahaye iyo mvura ni umugisha, kandi ibavubiye imvura y'umuhindo ibaha. Oh, haleluya. Niba igiti cyarasenyutse kugira ngo igiti cyongere gikure, nuko Imana yoherereje imvura. Dore uburyo Imana itagiye kugarura, yoherereje imvura. Noneho yoherereje imvura ebyiri, imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Nk'ubwa mbere, kuko Imana niyo yateye igiti, Satani araza akinjiramo, ariko Imana iravuga ngo nubwo bwose Satani yinjiye mu byanjye nakoze, nzongera noherereza itorero ryanjye. Haleluya. 25 nzabashumbusha imyaka inzige zariye. Haleluya. Niyariwe n'uburima n'ubuzikira n'akagungu zangabo zanjye nabateje, kandi muzarya muhage muhimbaze izina ry'Uwiteka. Imana yacu ni nziza. Imana yacu ntabwo izigera kwibagirwa. Nubwo bwose uri mu ntege nkeya, Imana ntabwo izakwibagirwa. Nkuko yabanye na Dawidi. Dawidi yari umwana mutoya, ari umushumba, igihe kuko ari Imana yatangiye umurimo muri we. Igihe umwami yazanye icupa amusukaho amavuta, yari amaze kuba umwami mu maso y'Imana. Imana yari itangiye umurimo. Noneho igihe yagiye mu ishyamba, bakimusukaho amavuta ntabwo yahise aba umwami mu maso y'abandi, ariko mu maso y'Imana, Imana yari imaze gushyiraho ko yabaye umwami. Ibyo abantu bareba bitandukanye n'ibyo Imana ireba. Tegereza igihe cyawe. Akimara kumusukaho amavuta, ahita yisubirira hehe? Mu ishyamba. Yisubira mu ishyamba. Ariko kubera ko umuntu aravuga ngo akimara kumusukaho amavuta, ngo gusigwa kwahise kuva ku mwami Sawuli guhita kujya ku mwami, guhita kujya kuri Dawidi. Ngo niyo mpamvu ngo n'umwuka mubi wajyaga kuri Sawuli, Dawidi yarazaga agacuranga, Uwiteka niwe mwungeri. Umwuka mubi wari uri kuri Sawuli ukamuvaho. Bitewe n'iki? Dawidi yari amaze kuba umwami. Gusigwa kwaravuye kuri nde? Kuri Sawuli. Dawidi mu ishyamba ukamubona ukamusuzugura. Reba uko ameze. Nyamara uko abantu bareba siko Imana ireba. Haleluya. Biratandukanye. Bashobora kuba bakureba gutya, ariko Imana yakureba ikavuga ngo uyu ni umwana wanjye natoranije. Haleluya. Dawidi igihe araraho agacuranga mu ishyamba, agacuranga, ubwiza bw'Imana bukamanuka. Yabona idubije akayica kubera gusigwa kwari kumuriho. Yabona intarije akayica. Imana yari itangiye umurimo wo kugarura. Umunsi umwe araza. Nuvuga ngo iyo Imana itangiye umurimo muri wowe, icyo kintu Imana yagushyizemo kikubuza amahoro, kikurusha imbaraga. Wakiniga gute kikurusha imbaraga? Niyo mpamvu Yona yarazi ko arushije Imana imbaraga, aragenda. Hariya ntabwo bazanyumva. Afata ubwato bujya hehe? Itarushishe. Imana avuga ushaka gukina nanjye, wowe ndusha imbaraga wowe. Afata ubwato. Imana avuga reka nkwereke, iyo transport wafashe ndakoherereza indi transport. Haleluya.
umurimo Imana yatangiye izawusoza. Afata ubwato bugitarushishi, ubwato bugitarushishi, Imana iragenda ikora ku yindi transport. Warufiwe, umuhanuzi wanjye yasubiye inyuma, umwana wanjye yasubiye inyuma, ari kujyaho ntamutumye, genda hejuru. Imana igira ubuhanga, hejuru Imana iteza akaduruvayo. Haza umuraba. Yona aravuga ngo ibi bintu byose nijye uri kubiteza. Reba umurimo w'Imana, nijye uri kubiteza, mumfate munjugunye mu mazi. Yona bamujugunya mu mazi, transport irasama. Wanze transport y'Imana ku neza, irasama iyo transport, iramujyana. Niba ari umunyenga yumvishije, niba byaragenze bite, iramujyana imugezi Ninewe. Haleluya! Haleluya! Imugejeje Ninewe, abantu b'Ninewe baramyaga iyo fi nk'Imana yabo. Kandi wari umunsi aho urwo rufi ruri buze kuza ku nkengero, bose bari baraho biteguye kuramya iyo Mana yabo. Noneho bagiye kubona, haleluya, bagiye, ijambo ry'Imana ni ryiza, bagiye kubona, babona icyo gifi kiraje kirutse Yona. Kimaze kuruka Yona avuga ngo mwihane mw'abantu b'Ninewe mwe, mwihane. Haleluya! Nago Imana igikora ibintu bikomeye. Abantu b'Ninewe kuko baramyaga kiriya gifi nk'Imana, bagiye kubona, babona kirutse umuntu, baravuga ngo iyi Mana yacu itwoherereje umuhanuzi. Mumwumve. Niyo mpamvu inkuru yageze ku mwami w'Ninewe, aravuga ngo mwese mwambara ibigunira musenge, kuko Imana yacu ifi yatwoherereje umuhanuzi. Twebwe Imana yacu ntabwo ari ifi, Imana yacu ni umwami wacu Yesu Kristo. Ariko mwumve, icyo turusha amadini nuko Imana yacu yatwoherereje umuhanuzi. Haleluya! Niko byagenze. Nawe ushobora kurogwa umugambi w'Imana. Dawidi nawe niko byari bimeze mu gihe Goliyati yararaho, yaratesheje umutwe abana b'Imana b'Isirayeli. Dawidi uko yari umusigwa w'Imana, araza, uriya niwe watesheje umutwe ubwoko bw'Imana, niwe uri gutuka ingabo z'Uwiteka Imana. Maze baramubwira, maze Dawidi aravuga ngo ngiye kurwana nawe. Baramubwira ngo urapfa, twagerageje urapfa. Umuhanuzi aravuga ngo Dawidi muri we yarazi yuko nta kintu kibasha kumwica ataricara ku ntebe y'ubwami. Ese wowe ni iki cyagukoraho utaragera ku by'Imana yagusezeranije? Nta bya none, nta bizaza, ntabyo, ntabwo bishoboka. Dawidi aravuga ngo ndaza kumwica. Dawidi yari afite gusigwa. Dawidi Imana yari imaze kuza muri we. Goliyati yarakomeye kurusha Dawidi mu bigaragara, ariko Imana yari muri Dawidi yari ikomeye kurusha Goliyati. Noneho mwumve, nzabashumbusha kandi muzarya muhage, muhimbaza izina ry'Uwiteka Imana yanyu, kuko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Wizeye Imana? Wizeye Imana ntabwo uzigera ukorwa n'isoni, ntabwo bishoboka. Dawidi yaravuze ngo nari umusore, none ndashaje, sinigeze mbona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe rusabirize. Ntabwo uzigera ukorwa n'isoni. Komeza wizere Imana. Wumva icyo umuhanuzi avuga mu kibwiriza yise la conduite de l'esprit de Dieu. Mwumve, qu'est-ce que Jésus a dit
de voir arriver juste à ce temps-ci. Ngo ni kiwenda byagomba kuba muri kino gihe. Je restituerai aux gens toute la gloire ancienne. Amen. Ngo nzashumbusha abana banjye icyubahiro bari bafite kera. Je déverserai sur la pluie de la première et de l'arrière-saison. Nzabasukaho imvura y'umuhindo n'iy'itumba. Nzabasukaho imigisha yanjye. Les signes et les prodiges qui étaient dans les premières églises seront dans les deuxièmes églises au dernier jour. Ibimenyetso n'ibitangaza n'imigisha byari biri kuri iryo torero rya mbere nibyo bizongera kugaragara ku itorero rya nyuma ry'umugeni wa Yesu Kristo. Kuko igiti kimwe cyatewe hano ntago ari ikindi giti Imana izatera. Oya, ni igiti kimwe kizongera gukura hano. Nuko cyariwe ariko ni cya giti kimwe. Yesu yarasobanukiwe ubwiru, arasenga, aravuga ngo Data subiza icyubahiro nahoranye kera isi itararemwa. Nukuvuga ngo cyari igiti kimwe kiraribwa mu bisekuru, ariko mu gihe cy'imperuka Imana izongera igarure bya bindi. Mwumve bacamanza bashiki banjye bene data, ahantu nahakunze cyane. Mwumve uburyo ndi kubahereza ingero kugira ngo mwumve uburyo Imana ishumbusha abana b'Imana. Ndi ukubwira uko waguye kose nufata icyemezo Imana izagushumbusha. Murebe Samsoni, abacamanza ibice 16, igice cya 16 umurongo wa 20. Maze aramubwira ati, wapfa Samsoni, ni Delila ari kumubwira, wapfa Samsoni, Abafilisitiya baragusumiriye. Arakanguka yibwira ko yisohokera nk'ubundi akikunkumura, ariko yaratazi yuko Uwiteka yamuretse. Yari yasubiye inyuma, yaragiye akundana na Delila, akundana n'umutizera. Kandi Dawidi, Abafilisitiya bari abanzi b'Abisirayeli. Imana yahagurukije Samsoni kugira ngo azice Abafilisitiya bose uko bari abanzi b'Abisirayeli. Noneho mwumve ikibazo Samsoni yakoze. Aragenda ajya gukundana n'umwe wo mu Bafilisitiya. Amaze gukundana n'umwe wo mu Bafilisitiya, kandi afite intego yo kuzarimbura abanzi be, akundana n'umwanzi we. Igihe Samsoni yicaga Abafilisitiya, Delila yarabibonaga. Ese yarishimaga? Ntago yakwishima. Abana b'Imana niko bameze. Ntuzakora ikosa ryo gukundana n'umupagani. Uzarikore mushiki wanjye mwene data. Samsoni yakoze irikosa, Imana idushoboze. Ababyeyi baramubwira ngo kubera iki wakundanye nawe, mu Bisirayeli nta bakobwa bahari. Urubyiruko mwumva, uzakora ikosa ryo gukundana n'umupagani. Bagundi ukuntu mujya mukundana n'abapagani mukabazana bakababatiza mukabashaka. Ubushatse Umufilisitiya. Imana idushoboze. Hano umuhanuzi aravuga ngo hari igihe nabwirizaga ngo muzarebe ngo mu mukino ngo witera amakofi, ngo iyo uri gutera amakofi wambaye cya kintu kigukingira, ngo ubushaka ngo ukubita ababare wowe ntubabare. Ngo ariko iyo warwanye wakuyemo ngo uramukubita akababara nawe ukababara.
nanjye birandeba. Imana idushoboze. Arabikora, aragenda kudana umufilisitiya, akazajya amubwira, imbaraga zawe zikure, kandi ryari ibanga. Imbaraga zawe zikura hehe? Samusoni yaguye, aragenda aravuga ngo munyogoshe, imbaraga zanjye ziri mu misatsi. Baramwogoshe, bamwogoshe, aramubwira ngo wapfa Samusoni. Samusoni agira ngo aracyafite za mbaraga ze. Bari bamwogoshe. Abyutse nk'uko byarasi ko bisanzwe, agiye kubyuka asanga bamufashe. Umwana w'Imana yasubiye inyuma. Umwana w'Imana ari mu by'isi. Umwana w'Imana yasubiye inyuma. Babandi bavugaga izina rya Samusoni bafitiye bagahunga, ariko izina rya Samusoni basigaye barikinisha uko babonye. Basigaye bamukinisha, basigaye barikinisha uko babonye. Imana itubabarire. Dore uburyo umwana w'Imana yaguye. Samusoni noneho bamujyana mu rugo rusengero rwa Dagoni, atangira kuzajya abyinira Dagoni. Bashiki banje bene data, atangira kuzabyinira ibigirwamana. Ibyabaye byose, Samusoni yagiye. Ikirori cyabaye, Samusoni yirukanse. Umupira wabaye, Samusoni yirukanse, ari kubyinira Dagoni. Imana itubabare bashiki banje bene data. Abafilisitiya bahera ko baramufata, bamunogoramo amaso, bamumanukana i Gaza, bamubohesha iminyururu y'imiringa, bamugira umusyi mu nzu y'imbohe. Dore Imana ntabwo ijya yibagirwa abana bayo. Nubwo bwo Samusoni yari ameze atyo, ariko Imana ntabwo yigeze imwibagirwa. Mu gihe bari aho banezerewe ngo bafashe Samusoni, nk'uko Satani amaze gusenya iki giti, nk'uko nababwiye mwitegereze neza, ntabwo byageze mu mizi. Mu gihe bari aho bari kubyina, Satani ari kwishima hejuru ku itorero. Itorero ryaraguye, itorero nta kintu rifite, Satani ari kuryishima hejuru. Nabo bari kwishima, bamarana igihe kirekire. Hari ibanga, hari restaurasiyo, hari ugushumbusha Imana yari iri gukora mu buzima bwa Samusoni, Abafilisitiya batari bari gusobanukirwa. Iyo usomye ku murongo wa 22, umva uburyo nk'uko twasomye, nzabashungusha. Ariko nubwo bari bamwogoshe, umusatsi wo ku mutwe we wongera kumera. La restauration de Samson. Bya bindi byamuherezaga imbaraga mu gihe bari bishimye, ntago babonaga uburyo umusatsi uri kumera, kandi zari zo mbaraga ze. Imana yari itangiye kumugarurira imbaraga ze. Imana ntago yanga umuntu wasubiye inyuma, ariko iyo umuntu wasubiye inyuma aje akihana. Samusoni yarasenze, aravuga ngo Mana, nagiye kure yawe, irindi rimwe mwami. Arasenga irindi rimwe data. Umusatsi wa Samusoni utangira gukura, imbaraga ze zitangira gukura. Mwumva icyo umuhanuzi avuga. Aravuga ngo mu kibwiriza yese montre-nous le paix, kibwiriza cyiza cyane. Aravuga ngo quand ils ont commencé, ils ont dit, vous là-bas, kubera ko bari kubyina, mwebwe mugiye hariya, dans vos petites allées, mugiye hariya quelque part. Murumva uburyo hari iminsi mikuru mu rugo rusengero. Là, quelque part, dans ce tout petit groupe, namwe mugende hariya, cela n'aboutira à rien. Ibyo nacyo bizabagezaho, mwumve. Mais il avait oublié, alléluia, que les cheveux de Samson poussaient là. Mu gihe bari kubyina hejuru umukozi w'Imana, bari kumuvuga nabi, bari kumuseka, bibagirwa yuko wa musatsi uri gukura. Imana iri gukora, ikora ibintu mwibanga, igakora ibintu mwibanga, ikazatungura abantu. Umusatsi utangira gukora. C'est vrai, quelque chose a changé. C'est dans le calme.
ni mu gutuza niho abana b'Imana babona gutabarwa kw'Imana. Mu gihe bari kunezerwa baraho batabizi, umusatsi wa Samusoni watangiye gukura. Je restaurere, nzabashumbusha. Igihe uzagarukira Imana ukihana, izagushumbusha. Ngo igihe umusatsi watangiye gukura, quelque chose a changé, hari icyahindutse. Les couleurs ont changé. Ngo n'ibara ryarahindutse. C'est vrai, il a dit. Aravuga, cela se consumera bientôt. Ngo bino bintu bari gukora aka kanya bigiye gushya mu kanya. Il n'y a rien là, nabihari. Cela va bientôt s'éteindre. Écoutez frères et sœurs, uburyo barakubyina ibintu bigiye gushyuha, ibintu bigiye kumera gute, ariko baraza aravuga ngo ibintu muri kuvuga ngo bigiye gushyuha mu kanya bigiye kuzima. Imana yari imaze gusura umugaragu wayo wamaze kwihana, umusatsi wakuze. Samusoni, nandi gusoma Samusoni wakoze ku musatsi we, yumva umusatsi we wakuze. Ngo yaragiye arasenga, aravuga ngo Mana, guhera iki gihe nishwe mfe n'Abafilisitiya bose. Abwira Kana, arakabwira ngo ngeza hagati y'inkingi ebyiri z'urusengero. Uru rusengero ngo rwari ruteye nk'igihumyo, ngo rwari rufite inkingi ebyiri gusa. Noneho ako Kana karamufata kamugeza ku nkingi ebyiri. Kugira ngo yice Abafilisitiya, yagombaga guhagarara hagati y'inkingi ebyiri. Ntabwo yagombaga guhagarara mu madini atandukanye, yagombaga guhagarara mu nkingi ebyiri. Maraza aravuga ngo izo nkingi ebyiri ni isezerano rya kera n'isezerano rishya. Arahagarara. Maraza aravuga ngo Abafilisitiya yishe icyo gihe baruta abo yishe mbere. Yo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo icyubahiro cy'inzu ya kabiri kizaba gikomeye kurusha icyubahiro cy'inzu ya mbere. Haleluya! Ni ukuvuga ngo igihe Imana izashumbusha itorero mu gihe cy'imperuka, rizagira icyubahiro kirenze icyo ryari rifite hano. Haleluya! Je restaurere. Mwumva icyo Imana uzavuga, muraza aravuga ngo tout ce que l'hiver avait tué, wicyo ubukonje bwishe, le soleil le restaurer. Izuba rizongera ribigarure. Tout ce que l'hiver avait tué, le soleil de la vie le restaurer. Ngo icyo ubukonje bwishe, izuba ry'ubuzima rizongera ribigarure. Il en est de même pour les gens. Niko bimeze no ku bantu. Tout ce que le froid le plus glacial de l'hiver de la religion formaliste avait tué. Ubukonje, urwo rubura rukomeye rw'ubukonje rw'amadini atandukanye yishe. En ces derniers jours, muri kino gihe cy'imperuka, l'approche du Fils de Dieu qui vient vers son église ramène cela à la vie. Uburyo umwana w'Imana cyangwa iryo zuba ngo riza ryegera itorero, rirongera rikazura iryo torero. Je restaurerai, dit le Seigneur. Nzabashumbusha, niko Uwiteka avuga. Dieu restaure ses fleurs. Imana irongera ikagarura ses feuilles. Imana izongera igarure amababi y'icyo giti. Imana izongera igarure sa nature, imico, sa semence terrestre. Imana izongera igarure iyo mbuto iri mu butaka.
Et par conséquent, nous savons donc que Dieu restaurera aussi sa demeure. Alléluia. Ngo icyo tuzi ngo nuko Imana izagarura n'ubuturo bwayo hagati mu bana b'Imana. Hari umurongo ntago nigeze nkutegura, reka ndebe ko nawubona. Uri mu Byahishuwe 21 umurongo wa 3 ngo Imana izagarura n'ubuturo bwayo mu itorero. Mwumve Ibyahishuwe 21 umurongo wa 3. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe, haleluya, rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu. Haleluya. Imana izagarura ubuturo bwayo hagati y'abana b'Imana, izongera ibabera Imana nabo bayibera ubwoko. Imana nitubera Imana natwe tukayibera ubwoko, ntago tuzigera dukorwa n'isoni. Haleluya. Ngo numva dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo. Imana izongera ibe Emmanuel, Imana iri hamwe natwe. Haleluya. Izaturana nabo bazaba abantu bayo. Satani azinjirira he noneho? Izi mbaraga biza Satani zizinjira he igihe Imana izaba iri hagati y'abana b'Imana? Niki kizakunyeganyeza igihe uzabyuka? Mana, uyu munsi ndawukuragije, undinde ibibi byose, ubane nanjye. Satani ijambo rye baravuga ngo abamarayika ngo bakambitse kuri abo bantu batinya Imana. Nuvuga ngo ihema ry'Imana riri kumwe nabo. Ubyo Biblia ivuga, iravuga ngo nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Haleluya. Nkuko Samsoni yari ameze, nkuko umuhanuzi yari ameze, ngo yarwaye igihe kirekire, ararwara igihe kirekire, arasenga Imana ukagira ngo ntabwo uri kumwumva. Arasenga ariko umuhanuzi aravuga ngo umunsi umwe ngo yamaye ikimenyetso ngo ku mababa y'inuma, iransubiza. Ni indirimbo bari barahimbye, noneho mu gihe ari kuyiririmba nawe yongeraho igice cya nyuma. Kiriya gice cya nyuma ni umuhanuzi wacyongeyeho, ntabwo ari wayihimbye. Ariko noneho yararirimbye aravuga ngo narababaye cyane mu buryo bwinshi, nagumye nabaza amanywa nijoro, ariko Mana ukwizera kwanjye ntabwo wakwirengagije, wampaye ikimenyetso. Imana yongera mugarura. Umushiki wacu witwa Florence Nightingale yari yararwaye, yarahindutse amagufa, ariko kuko ari Imana yari yarateye icyo giti, ntabwo Imana yagombaga kumureka gutyo. Imana yoherereje umuhanuzi aramusengera, yongera kuba umudamu mwiza. Imana yagaruye ubuzima. Imana ntabwo izigera igarura irestora ubugingo bwacu gusa, izakiza n'imibiri yacu byose. Niyo mpamvu komeza avuga ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi n'urupfu ntiruzabaho ukundi. Haleluya. Mwumve, je restaurerai
ses feuilles, sa nature, sa demeure terrestre. Izagarura ubuturo bwayo, igarure ayo mababi, igarure n'uwo muco. Abana b'Imana bazagira umuco w'Imana. Alléluia. Et par conséquent, il restaurera son Éden. Izagarura Edeni yayo. Il restaurera tout ce que la mort a tué. Imana izagarura abo urupfu rwishe. C'est vrai. La seule façon pour que cela reste mort, c'est de laisser cela. La seule moyen, la seule façon pour que cela reste mort, c'est de laisser cela demeurer au mauvais endroit. Ikintu kimwe kizatuma abantu bakomeza kuguma nk'aho bapfuye, ngo nuko bazaguma ahantu habi. Au mauvais endroit. Mais si cela tombe au bon endroit, ariko ibyo nibigwa ahantu heza, cela doit revenir à la vie. Nibigwa ahantu heza, nibibiri yacu ipfa, Imana izayigarura. Izagarura ibyacu twabuze hano ku isi. Nitunapfa, Imana izagarura imibiri yacu. Nandi kubwiriza mu kiriyo, nandi gusoma, hari ikintu gikomeye cyane. Umuhanuzi aravuga ngo igihe Aburahamu yabonye Sara apfuye, yaragiye ajya kugura ubutaka bwitwa Imamure, Imakipela. Igihe Sara yapfuye, afata Sara aragenda akajya kumushyingura aho hantu. Mwibuke tumaze gusoma yuko nta kuzuka kwabaho igihe uri ahantu habi. Aragenda ajya kumushyingura aho hantu. Aburahamu nawe igihe kirapfa. Igihe kigeze, Isaka aramufata ajya kumushyingura aho Makipela. Isaka nawe arapfa. Apfuye, kuko yari yarabyaye Esawu na Yakobo. Nabo baramufata bajya kumushyingura aho Aburahamu yari yaguze ubwo butaka. Noneho murabizi ko Yakobo yabyaye iyo miryango 12. Muri abo yabyaye hari harimo Yosefu. Yosefu arangije baramugurisha. Bamugurishije ajya mu Banyegiputa. Ajya mu Banyegiputa, Imana imuhereza umugisha. Ibahereza umugisha, imuhaye umugisha. Yakobo nawe aragenda asanga umwana we kuko yahawe umugisha. Abisirayeli bose basanga Yakobo. Igihe cyo gupfa, ahamagara Yosefu. Arabwira Yosefu, ndahira igihe cyo gupfa dore kirageze. We ashobora kuba yarapfiriye mu Bisirayeli. Bishaga kanya nuko namwe afite mba bisomye. Aramuhamagara abwira ngo Yosefu mwana wanjye, ndahira unkoze ku kibero handi marayika yankoze. Nipfa, yarari muri Egiputa, nipfa ntuzankingure hano muri Egiputa, uzankingure i Makipela. Mwibaze bashiki banjye bene data, Yakobo arapfa, ashingurwa hehe? I Makipela. Yosefu bigera igihe cyo gupfa, ahamagara Benjamin. Aramubwira ngo Benjamin, twahawe umugisha hano muri Egiputa, twabaye abantu bakomeye hano muri Egiputa. Ndamutse mpfiri hano muri Egiputa bankingura neza.
hari imva nziza bankinguramo bankingura mu buryo bw'icyubahiro, ariko nimpfa ndabizi ko Imana izabagenderera izabakura muri kino gihugu. Nimpfa nimuzankingure muri Egiputa, muzafata amagufa yanjye muyashyire mu isanduku mugumane nayo, igihe Imana izabagendera ikabakura muri kino gihugu muzajyane mujye kunkingura hehe? I Makipela. Bashiki banjye bene data, kubera iki bose bifuza kujya gushyingurwa aho hantu? Kubera iki bose bifuza kujya gushyingurwa aho hantu? Umuhanuzi aravuga ngo Aburahamu ngo yakiriye uko guhishurwa, aho Yobu yavuze ngo nzi ko umucunguzi wanjye ari muzima kandi mu gihe cy'imperuka azagarara mu isi. Umuhanuzi aravuga ngo Aburahamu yabonye aho umuzuko uzabera. Umuzuko ntabwo wagombaga kubera muri Egiputa, ahubwo umuganura w'umuzuko wagombaga kubera hehe? I Yerusalemu muri Palestine, aho i Makipela. Niyo mpamvu bose bashaka kujyayo. Niyo mpamvu twasomye abapfuye ntabwo bashobora kuzazuka bashyinguwe ahantu habi. Umuhanuzi aravuga ngo ntabwo bagombaga, ngo bari bazi yuko umuzuko uzabera aho hantu, ngo noneho rw'igihe. Aleluya. Icyo kintu naragisomye ndavuga Mana warakoze. Rw'igihe babakubitaga, ngo bakabakubita bari mu buretwa bakabakubita, ngo umwisirayeli ngo igihe yabaga ari kuva amaraso, ngo yaratambukaga ngo akareba imva ya Yosefu n'amagufa arimo, akavuga ngo nubwo bwose ndi gukubitwa gutya, nubwo bwose ndi kubabarirwa muri iki gihugu, ariko umuhanuzi wayo ku ijambo rye ritajya rihera yaravuze ngo Imana umunsi umwe izadukura muri kino gihugu itujyane mu gihugu cyacu. Uko bagendaga bakabakubita, ngo isanduku ya Yosefu ngo yari memorial, ngo rwari urwibutso rubibutsa yuko umunsi umwe Imana izabasubiza mu gihugu cy'iwabo. Mu gihe babakubitaga bari aho umuhanuzi aravuga ngo natwe abana b'Imana ntabwo umuzuko uzigera ubera mu idini runaka. Niba gushyingura mpfanye idini ryanjye ntuzazuka. Abana b'Imana iyo bapfuye bagapfira, niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa bapfira mu mwami. Niyo Makipela y'abana b'Imana, niho abana b'Imana basinziriye. Abana b'Imana bapfuye bizera basinziriye aho ku butaka bwiza. Umuhanuzi aravuga ngo nk'uko imva ya Yosefu rwari urwibutso ko bazataha, ngo natwe ngo si imva ya Yosefu, ngo ahubwo ngo imva ya Yosefu ngo yari irimo amagufa, ngo ariko twebwe dufite imva irimo ubusa. Imva y'umwami wacu Yesu Kristo irarangaye, nta magufa arimo. Iyo tuyirebye nk'uko yazutse natwe tuzazuka. Aleluya. Mureke twese, Imana izadushumbusha yego, izaduhereza imigisha yo ku isi yego, ariko ninaduhereza imigisha yo ku isi tuzagumanira ijambo ry'Imana. Imana ntizaguhereza umugisha ngo uyireke uzakomeze uyigundire, izazura n'umubiri wawe. Kanihute. Umuhanuzi aravuga ngo je ramènerai cette épouse exactement à ce qu'elle était. Ngo nzagarura uyu mugeni nk'uko yari ameze. Je restaurerai tous les bestioles de l'enfer, peut lâcher contre elle, et elles ne l'arrêteront jamais.
ibyo bisimba izo mbaraga zose zikuzimu nubwo zaza zikisuka kuri iryo torero Imana yagaruye ntago rizigera rihagarara, rizakomeza. Communisme, catholicisme, ni rien d'autre. Alléluia, ariko ngunda umuhanuzi ngo n'abakomunisme, abakomunisme murabazi, abarusiya, harimo abarusiya, harimo abashinwa, harimo za Korea, ngo na komunisme ibyo bari gukora ntago bizigera bihagarika abana b'Imana. Bari guteza crise ku isi, ibintu bimeze nabi, ariko abana b'Imana bazakomeza bafate. Je restaurerai, nzabashumbusha. Jamais aucun arbre romain fait de mes dômes ne le pendra là. Ngo nta nubwo ukuboko kw'abaroma kuzigera kumfata ngo wenda kugushyiraho hantu. Jamais aucune tombe ne le gardera là. ngo n'ibituro ntago bizigera bifata iryo torero. Jamais. Aucune, alléluia, aucune pierre, nasomye ndakunda, aucune grande pierre dénominationnelle posée devant la porte ne le gardera à l'intérieur. Alléluia. Ngibyo kibuye gikomeye cyane cy'idini ngo ntago kizigera kigumisha iryo torero mwimbere, kuko iryo torero rifite imbaraga z'umuzuko. Ntago mubyumvishije neza. Igihe Yesu bamushyinguye, baragiye bafata ikibuye kinini, maze aravuga ngo n'abagabo 50 ngo cyari kiremereye, ngo barangije bagishyiraho, ngo hano bahashyira ubushishi bufashe cyane kugira ngo atazasohoka. Bwana barafunga. Ni igiki cyabasha kubuza itorero ry'Imana kuzuka? Iki kibuye uko cyaba kimeze kose, Yesu igihe umunsi wa mbere w'icyumweru wari ugeze, niyo mpamvu nabwirije ikibwiriza ku munsi wa mbere w'icyumweru Imana ibagarurire ibyo mwatakaje byose mu izina rya Yesu. Igihe yari araho ku munsi wa mbere w'icyumweru, haza marayika, araza asunika buhoro buhoro, cya kibuye kitasunikwa n'abantu barenga abagabo bakomeye, ariko marayika araza arasunika. Yesu Kristo asohoka muri icyo gituro. Haleluya. Mwaruza aravuga ngo natwe twari tuzitiwe mu madini, ahantu hatandukanye, ahantu batwereka ibitandukanye n'ijambo ry'Imana. Natwe bari barafunzeho ubushishi bw'inyigisho zabo, bari bazi ko tutazasohoka. Ariko mu minsi y'ijwi rya marayika wa 7 ubwo azatangira kuvuza impanda, Imana yatwerereje umuhanuzi. Ibyo abantu batekereza ko batasohokamo, Imana itwereza umuhanuzi ari we marayika, araza arasunika, turasohoka. Turasohoka. Umuhanuzi aravuga ngo je ramènerai cette épouse exactement à ce qu'elle était à cette époque-là. Ngo nzagarura umugeni amere nk'uko yari ameze, avec les mêmes signes, ibimenyetso bimwe, les mêmes fruits, imbuto zimwe, les mêmes choses qu'ils ont fait, ibintu bimwe yakoze. Je la ramènerai, nzabigarura, je restaurerai, dit l'Éternel, nzabashumbusha, ni kuwite